Muraho neza bakunzi b'ubwiza, bakunzi mukunda gusa neza, abantu twikunda, dukunda imibiri yacu kandi dukunda no kuyitaho. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. So nejejwe no kubashimira abantu benshi mukurikirana ino chaîne yacu ya Hope Media TV. Mugenda munyandikira muri commentaire, ndazibona. Sometime nubwo nsubiza ntinze, ariko mujye munyihanganira igihe umuntu aba ari mu tuntu twinshi cyane. Ariko nkunze yuko ibyo ngerageza kubereka byiza kandi byakugira umumaro cyangwa se by'ingenzi kuri wowe, ukaba wari ukeneye kuba wahitamo amavuta wakisiga, ariko ukumva yuko urabasha gusearchinga kuri Hope Media TV, ukabanza ugahitamo amavuta wakisiga ukayahasanga. So ni byiza cyane kubanza ugasearchinga amavuta ushaka kwisiga, then ukajya wajya muri shop cyangwa se mu isoko runaka ahantu ugurira, I don't know, simbizi, ariko amavuta wabanje kuyabona, akaba ati ngiye kugura aya mavuta. Atari ngombwa ko ati uragera ku mucuruzi bigucange, nugerayo usange hariyo amavuta menshi agiye atandukanye, wumve yose ubuzemo ayo wahitamo. Ariko ni byiza, ni ingenzi cyane, nanjye ndi igisubizo kuri mwebwe kugira ngo ibyo bintu nyine, izo mbogamizi kuri wowe zibe zitagaragara, ube wabura amavuta wakisiga mu gihe ukigeze mu iduka. Ariko mu gihe utaragenda, gana kuri Hope Media TV, urahasanga amavuta y'ubwoko bwinshi bugiye butandukanye, ubashe guhitamo ayo wakigurira. So rero mumbabarire ntabatindiye, ngiye kubereka andi mavuta ushobora kuba wakoresha ugasa neza, amavuta atarimo hydroquinone nyinshi cyane. Ni amavuta bita Lemon Clear, ni amavuta meza cyane nk'uko muri kuyabona ku mashusho. Uhera kuri glycerine, sorry, uhera kuri lotion, crème cup cyangwa se icupa rigufiya, glycerine ifite na serum yayo, ikagira tube yayo, ndetse ikanagira n'isabune yayo yo koga. So rero urumva ni amavuta arimo utuntu twinshi tugiye dutandukanye. Ni amavuta ushobora kwisiga ukagira inzobe nziza cyane, kandi ni amavuta atarimo hydroquinone nyinshi cyane, irimo hydroquinone 40%, atari nyinshi cyane. So hari n'andi n'amavuta naberetse kuri video ishize, sinzi niba wayibonye, bayita Citrolight. Nayo ni amavuta akozwemo mu ndimu, akozwe harimo, akubiyemo indimu nk'aya ya Lemon Clear, ariko yo nta hydroquinone nyinshi irimo kumwe n'aya ngaya. Ariko nanone irimo hydroquinone nkeya cyane ni Citrolight ya, ariko n'iyi Lemon Clear ntabwo irimo hydroquinone nyinshi cyane nk'uko wasanga umuntu wisiga Carlton, White Secret, Coco Pulp, Pawpaw n'andi mavuta menshi agiye atandukanye, cyangwa se Clinique. Ayo ni amavuta afite ingufu nyinshi cyane, arimo hydroquinone nyinshi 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 cyane. Ariko iyi Lemon Clear na Citrolight ntabwo irimo hydroquinone nyinshi cyane. So rero ku bantu mushaka gucya muri moyenne kare cyane, wahitamo muri aya mavuta amwe n'amwe, muri Lemon Clear cyangwa se Citrolight. So rero icyari kinzanye ni ukuza kukubwira, kukwereka aya mavuta bita Lemon Clear. Ni meza, nayo yabasha gukesha uruhu rwawe kandi agakuraho, akabasha yakurinda amatashi cyangwa se amaribori ku ruhu rwawe, cyangwa se utundi tuntu tw'imbogamizi tuza ku ruhu rwawe. Lemon Clear iragerageza, ntabwo navuga ngo wenda ngo abantu bose bakorera nk'uko tubyifuza, oya, tugiye dufite imibiri igiye itandukanye. So Lemon Clear na Citrolight, ayo mavuta nayo uyakoresheje ukayagerageza ku ruhu rwawe ukareba, ni ingenzi cyane. Ariko mu gihe ari ubwa mbere ugiye kuyakoresha, ntabwo nakubwira ngo ukoresha set yose mu gihe utarabona result zo z'ibiri buze nyuma. So mu gihe kubera ko uba utarayamenya, utayazi, uba witonze ugakoresha byibuza ugatangira kuri lotion na glycerine, cyangwa se iriya cupa rigufiya na glycerine, noneho nyuma ubonye yuko yajyanye n'uruhu rwawe. Ukaba wagira ute? Wakongera. So rero Lemon Clear ni amavuta meza wakisiga ukagira inzobe nziza, ugacya ahantu hose. So ubaye uyakoresha wabyandika muri commentaire, cyangwa se ubaye ari ubwa mbere ugiye kuyakoresha cyangwa se uyabonye, ikibazo waba ufite wacyandika muri commentaire, nazaza nkagisubiza, nta kibazo. So ku bantu mwakenera nabwo mwambwira tukayabagezaho, cyangwa se mukajoininga group WhatsApp, uraza ukaba watwandikira inbox, tukaba twakurangira aho wayakura. So ntucike gukoresha Lemon Clear, ni amavuta meza cyane wakoresha ugasa neza, ukagira inzobe nziza cyane, cyangwa se ugacya neza cyane, cyangwa se ku bantu ushaka kuba inzobe wayatangiraho nawe ukagira inzobe nziza cyane, ugasa neza cyane. Cyangwa se si no kuba inzobe, ukeneye gucya uruhu rwawe rukaba rukeye, ukaba ufite ubwiza bwo mu maso, ukaba ufite ubwiza bw'ahantu hose, ku buryo n'ukubonye akabona yuko umeze neza cyane. So ntucikwe no gukoresha Lemon Clear. Yari iyo videwo y'uyu munsi nari nabateguye, nari nje kubereka ayo mavuta wakisiga. So mukomeze kugira ibihe byiza. Harabaye andi mavuta ukeneye ko nakwereka, wabyandika muri commentaire, nabyo ubutaha nkazaza nyakwereka. So murakaze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza cyane, ndabakunda cyane.